Yatanze. Ayihande. Ayihereza abakinnyi be ba Kiyovu nyine. Ntese Asumani bamuha umutuku? Ahantu Asumani ntabwo Dodos. bamuhereza umutuku, hari ahantu yigeze guhabwa umutuku. Kagege- Kuba Asumani Yego. Kagege kandi yigeze yararangije match bahura na Kiyovu Bamuhaye rouge. Inde? Asumani. Asumani yatsinze igitego cya Reka, kabiri. Asumani bamuhaye rouge ni kuye match? Ahubwo se Asumani Marcel bamuhaye yari rouge? Yarayiriye. Reka, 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 reka. Asumani yariye rouge muri Yibukiranye kuyihe match? Wowe ubwo ushaka kuvuga ngo ari muri Kiyovu? Oya. Kandi match kandi hari Asumani nyuma na Rayon Sport. Ariko Asumani yariye rouge muri ino saison. Ari kumwe na Kiyovu Sport. Yego. Reka, reka, kandi match igitego cya kabiri Asumani yariye rouge. hafi ku minota Asumani ya makuru ko muri nazize basa. Rayon Sport yariye rouge muri ino saison. Abantu nibatubwiye kuri iyo Asumani we Kuri YouTube bajye batwibutse. Iyo rouge ari kwa Asumani yariye rouge. Umuntu wariye rouge ahubwo hajya bura Kandi mbizi neza ko Asumani yariye rouge. Hari rouge nanjye njemo. Ntayo nibuka. Ariko si Asumani. Kereka niba ari muri nuza, ariko Asumani yariye rouge. Oya. Asumani yariye rouge. Nta rouge yariye. Abarasa ruriya ruhande. Oya, mucekinge neza ruriya ruhande ngo rwa Kagege Dodo rwigize kabushungu. Uzi n'umutoza ikintu nakora? Nahazana akavatiri Azizi Basane atamuhesha umutuku. Dore ngo ni niba ari ukwiruka wenyine turiruka, nuza n'umuntu utiruka arajya mukorobora ku buryo bworoshye. Tayici ntiyiruka se? Kuri 11 Tayici ntiyiruka? Nawe arashyidika. Oya. Kwa kundi yashyize agatuza imbere. Oya, kukwiruka Basane arenze Biba ari Tayici. ibibazo. Reka tujye noneho muzana derby yo dufite guhera kuwa ejo, turatangira tuyisasanure kuwa gatanu, tuzaza muri système by project hariya. Ejo uwo bita Wasiri azaza tubwire uburyo ibintu bimeze. Uburyo bari gutegura iyi derby. Uburyo bari gutegura iyi derby, ariko numiwe cyane ngewe mbonye uburyo sinzi ko derby itegurwa gutya, ari n'imbaraga ishyirwamo karozi ngizi zazirimo. Mwibuka iyihe derby yateguye nk'ingi kuri uru rwego? Eh, man, Kuko nanjye bambwiye ngo ibintu birishoronye, ngira ubwoba. Derby zirategurwa. Iriya match y'Amagaju ikimara kuvamo, hari umuntu wanteye imigaryo, niba ari imigaryo, niba ari ukuri, ariko ntabwo nifashe nk'ukuri njye kuko nta fact nari mfite, ngo iriya match ikirangira ngo hari umwe ngo mu bakunzi ba Rayon Sport ufite amafaranga, mu bakunzi ba Rayon Sport ngo ufite amafaranga ntari muri board, ngo yemereye ubuyobozi bwa Rayon Sport mwarimu kutoka Tanzania. Ibya ba mwarimu igihe gisiga. Urumva abizi ko i Nyarugenge uhaba. Tuvuge amakipe Rwose ejo Ndatimana yakoraga iki se, Ndatimana Olivier? Oya, bibaho, ariko ntabwo nabyizeye. Ngo mwarimu kutoka Tanzania. Tanzania uzaza ngo n'indege ya private jet, ngo guhera ngo ejo kuwa gatatu ngo azaba arimo arakora utuntu twe. Baramufatira ahubwo. Urumva iyo kintu? Uramuraburije. Bari Baramufatira. gukora utuntu twe ku buryo Baramufata. nk'iyi derby, ngo ibintu tugiye gukora muri Stade Amahoro ni ibibazo bikomeye cyane. Kari agaciyemo, twagiye mu za ndani. Sasa Rayon Sport, nubwo iri gutegura derby, ariko hari abakinnyi benshi muri Rayon Sport bagera kuri 15 bari gusoza amasezerano. Muri abo bakinnyi harimo abakinnyi bakomeye, ndetse amakuru nafatishije ni uko bamwe batangiye kuganirizwa aho ikipe ishaka kongera amasezerano yose zitararangira kugira ngo batazabahenda. Ariko hari abamaze kugenda bagora ikipe ya Rayon Sport, turaje tubigaruke. Mu bakinnyi bari gusoza amasezerano, Abedi Bigirimana Maestro, ikintu ngo ujya ashaka ifoto tuvuga umuntu ashyiraho, turaza gutinda kuri Kwizera Olivier na Abedi. Abantu banyibutse yariye muri phase ari ni ku yihe match banyibutse? Ariko ntabwo Ariko urumva. Yarayiriye, ndabyibuka. Hari uwitwa Siriro Nyine. aravuze ngo Basane ni Basane wayiriye kuri ariya. Nanjye numva ari ahubwo ni Basane, ni Kandi Basane. Bedi mbizi ko yariye. Asumani wavuze. Asumani. Ko sorry, Asumani. Ariko wowe Asumani wavuze yariye. ngo ni Asumani bakina na Kiyovu Asumani. Sport. Bakina Nyine na nzi ko Kiyovu Sport. Asumani yariye. Ujya kuri Wakina na Kiyovu Kiyovu ntawe Sport. yariye. Ngo hari ingingo yatanze inama ngo yo kumuprovoka, kandi Asumani bakina na Kiyovu Sport Yatsinze niwe watsinze igitego bibiri. cya kabiri mu minota y'inyongera kuri kona ya Nabyo we yatsinze bibiri icyo gihe. Nyine yatsinze igitego Yatsinze cya kabiri. icy'umutwe na kufra. Kufra yatsinze kuri Vipers, byose yabitsinze n'umutwe. Nibyo, kuri Kiyovu ni umutwe. Yabitsinze n'umutwe, harimo kimwe cyo cya Rawazi. Icya mbere pasi ya Tambe Gloire ku munota wa cyenda, I know, wa cyenda wa kabiri. Uti rero Abedi bite? Abedi ari gusoza amasezerano. Umukinnyi bita Azizi Basane Kuranya Nawe ari kuyasoza. Nawe ari kuyasoza. Bienvenu Joaquim Vininyu Nawe ari kuyasoza. Ari kuyasoza. Youssou Diagne ari kuyasoza. Mpaye. Ishimwe Ganijuru Eli Nawe ari kuyasoza. ari kuyasoza. Bayisenge Meri We yari umwaka umwe. We yari umwaka umwe. Nshimiyimana Emmanuel Kabange Nawe arayasoje. Hakaza uwo bita Nshimiyimana Fabrice. Fabrice ari kuyasoza nawe, wa mwana w'ibumoso. Aho akwiye kongera. Ka kadefande. Hakaza Ishimwe Fisto na Patrick. Azongera si ubufisitora. Ishimwe Patrick yarya se wa muzamu? Ni umuzamu, ni amezi 6 yari yasinye avuye muri Kiyovu Sport. Fall Ngagne ari kuyasoza. Kwizera Olivier ari gusoza gishweka. Ndayishimiye Richard na Yannick Bangala Litombo, urumva? 15. Abari 14. 14. Hari imyihariko nk'itatu rero ku makuru mfite. Hari abakinnyi bijyanye na projet Rayon Sport ishaka kubamo mu saison itaha, bashaka kuzongerera bagakomezanya nabo. Hari abandi bijyanye n'abakinnyi bazaza kongeramo imbaraga Bazahita babona bayikora. ko batazakomezanya na Rayon Sport. Badushakira ifoto ya Kwizera Olivier, niyo tugiye guheraho. Kwizera Olivier, amakuru ahari atariho ivumbi, ubuyobozi bwa Rayon Sport baricaranye akimara kugira iriya performance itangaje. Ubundi impamvu banamusinyishije amezi 6, barashidikanya: ese twamukubita imyaka Kuko 2? abantu benshi baba bati Olivier Olivier n'ubundi ntazamara iminsi 3. Ngo aratangira ahita abura. Aratangira abure. Abantu nyine bamutega iminsi. Bamuteze iminsi. Kwizera Olivier yereka abantu ko ibyo bamutekerezaho atari ibyo, ari umukinnyi wakuze kandi atari umukinnyi w'igitutu. Mbere na mbere arabanza akoroza dread, kuko dread mu myumvire ya bamwe mu Banyafurika ngo isobanura umuntu nk'itabi ryinshi. Mu myumvire namwe, hari abantu bumva ngo dread ngo ni iz'ibirara. Cyangwa ikirara. Cyangwa ibirara. Murasita. Aravuga: kugira ngo nkure abantu mu rujijo, reka manze niyogoshe mbereke ko Kwizera Olivier ari wa wundi. Baramuganiriza ikipe ya Rayon Sport, ndetse Kwizera Olivier hari amakuru yagiye hanze, kandi uwo muntu wenda ntabwo ndazi kumuvuga izina, wo muri APR, yaterefonnye Kwizera Olivier ngo kuri telefone mutaramushinzwe gushakira abakinnyi ikipe ya APR. Buriya ngo Kwizera Olivier hari bamwe mu bafande mu ikipe ya APR n'ubu ngubu ngo bamwemera nk'umuzamu mwiza, nubwo yagira biriya bintu bijyanye na indiscipline muri APR kandi ntibikora. Uwo mutaramu aramuganiriza, aramubwira ngo amafaranga Rayon Sport iguha, performance ufite, dushaka kujya mu mikino nyafurika, murabona ko nta muzamu dufite, kandi ni wowe tubona twizeye, abandi dushobora kuzana umuntu akadutenguha. Arambwira ati Ntusinye muri andi masezerano. Arambwira ati amafaranga baguha turakumenyesha ko twakuba kabiri. Niba baguha 3 by'idolari, twaguha 6. Niba baguha 5, twaguha 10. Murabyibuka hari igihe deal yari yashyushye muri APR. Muzi ko Olivier akiri muto? Arafite ingahe? Olivier afite imyaka 30. Wewe Ku bazamu 30? Oya, ni nk'32, kuko yavutse 95 muri July. Oya, ku Oya, ku muzamu afite 31. Ntabwo iraba myinshi. N'umwe. Ku muzamu ntabwo iraba myinshi. Yavuze ku itariki 30 July. Oya, ku muzamu hafi. Ku myaka ariko 95. yanditse. Ku myaka yanditse. Umutarama wo muri APR ufite n'ukuntu akomeyemo, arambwira ati twabikuba kabiri Ibyo baguha. tukaza tukajyana mu mikino nyafurika. Kwizera Olivier, Rayon Sport baramwegera, bavuga bati wadusinyira amasezerano? Arabasubiza ngo ntabwo napfa kuyasinya, contrat yanjye itararangira. Ishobora kurangira Rayon Sport ibonye qualification yo gukina imikino Cyangwa se ntiyibone. Cyangwa ntiyibone, ariko ngo uyibonye ashobora kwemera kongera gusinya amasezerano. Ni ukuvuga ngo yatekereza kuguma muri Rayon ari uko yisohotse. Yego. Yaramuka idasohotse, agashakisha aho basohoka. Akajya muri APR. Akajya muri APR. Kuko ngo ari hagati ari muri dilemma. We yabwiye ati mubanze mureke amasezerano yanjye arangire. Noneho tubone twajya mu biganiro kugira ngo azamaze kubona niba Rayon isohoka cyangwa se idasohoka. Isohoka cya APR igasohoka, APR izasohoka byanga bikunze. Ahubwo ni ukureba ngo izaherekeza APR. Izaherekeza APR ni iyihe? Kuko niba ngiyi Rayon Sport irimo final, dushobora kubona ukabona mu mukino wa nyuma yitwaye nabi, tukabona ntisohotse, n'icyamahoro irakubitwa cyangwa iviremo kuri Gorilla. Byose ni ibintu Kwizera ari kubara. Kwizera Olivier ni umwe mu bakinnyi ngo begerewe mbere mu ikipe ya Rayon, bashaka ko yongera amasezerano, kandi ko ugiye kureba yafashije ikipe yitwa Rayon Sport kuguma mu kintu bita muri title race. One, yafashije bari abadefanseri b'inyuma ba Rayon Sport, Moraroma bari hejuru. Iyo afashe ballon abwira Chimanga: "We tuzi ukine ballon." Agahita yidemarika: "Nubona bikomeye yinsubize nkwereke icyo nkora." One, yatumye abadefanseri ba Rayon Sport batagira ubwoba. Erega ikintu cya mbere Bacimanga buriya ubegereye babikubwira. Ubundi Olivier ikintu cye kimubaho ni iki? Abamaze iminsi tumukurikirana na mbere na kera atarakura guke, qualité ya mbere Olivier afite ni ugufata match mu kibuga yakomeye akayihindura iyoroshe, na bagenzi be bakabona ko ibintu bidakomeye. Bivuga ngo we iyo ari mu kibuga Igitutu nicyo urabyumva? kibi. Ikipe ijya ku gitutu, we yarangiza igitutu akakizimya, akereka bagenzi be ko ibintu bikomeye. Utabikora ate rero? Baraza bakikarakasa imbere y'izamu ngo barashota, baracenga, we yawufata Agatuza. Agahita atuza. Akabanza anaguha. Noneho passe akayiguhereza kuri metero 3: "Ngwino tubanze dukine kariboso, ufite ubwoba bw'iki?" Sinzi ko umutoza avuga Akabanza ngo kaza kabyoroshya. udafite umutima ukomeye ntabwo wareba Ntabwo wareba kwizera ntabwo ari wareba kwizera. Umutoza w'Amavubi se Eric Nshimiyimana? Ni nka Andre Onana, urabyumva? Na Onana nawe Urabona uko yari Onana ameze. Buriya iyo mbonye Olivier mpita mbona Onana wa muzamu w'Umunyakameruni. Ni ngo afata ibintu akabigira. Onana we yarabikoraga ariko bakayimwamba. Barakabya, sibyo? Ariko Kwizera we amakosa aba make cyane mu gukina biriya bintu. Ariko Olivier yarabikoze mu Mavubi hano Cote d'Ivoire, ntabwo mwayibonye? Aho nka Jonathan Ubwo tuba Kodji. turi ku bakinnyi ngo bari mu baganirije mbere. Ubwo uwo ni Olivier Uwo ni twavuga. Olivier. Hari ni ukuvuga ngo ni abakinnyi bari muri étape ebyiri. Hari abaganirijwe hagati muri saison itararangira muri iyi minsi nyine. Hari n'abo bategereje ko saison irangira, bakareba mu igenamigambi rya Rayon Sport abo abahaguma n'abagenda direct. Undi muntu wegerewe ngo bamwita Bayisenge mbere baraganiriye. Emery akunda kujya hanze, sinzi niba yasinya. Emery Bayisenge. Sinzi niba yasinya contrat itararangira. Urumva? Emery Bayisenge, igisubizo Kwizera Olivier yabahaye nawe nicyo yabahaye. Ati ndasi mureke Zasinya contrat ngo irangiye. Saison irangire. Saison irangiye. Oya, nahise mbyumva, Olivier nta kundi yabi nta kindi Urumva? gisubizo. Izo ni promesse z'abakinnyi bashobora gusinya. Undi, Nshimiyimana Emmanuel Kabanga. Wazasinya Kabange, wazasinya. Nawe we azasinya. Azasinya. Yajyayo handi. Yajya he handi harenze Muri rero? APR ntiyajyayo, muri Kereka wenda muri Polisi yakina. Reka, reka, reka. APR buriya ntabwo yajyayo. Agakina. Oh, nka backup ya Kagege. Yes, aho yaba backup ya Kagege. Urumva Emmanuel Usibye ko akeneye kujya kuba backup. Kandi n'ubu ngubu ari backup yawe kandi Umukiza ari mu Obedi. ikipe ikomeye. Na gutya ari backup yawe Umukiza Obedi. Undi uzasinyishwa ariko batizeye neza ko azabanza mu kibuga ni Ganijuru Eri wazasinyishwa. Boga nijoro Buriya numvise ko ntabwo bari gushaka batekereza gatatu. kumutakaza uko ameze kugeza ubu ngubu. Wani, mbere na mbere hari abo kuba ari Abanyarwanda biri kubakiza. Oya, hari n'ukuntu uri kuzana n'umuntu ukagira ngo agiye kumwicaza, ahubwo agakora cyane agahita amurusha, kuko nyine nta wibwiraga Mbese ko ubu ari ashobora kurusha kwicaza Dawo? Ben Aziz Dawo. Ubu ari kurusha Dawo. Hari ababitekerezaga se? Yamwicaje, byarangiye. Nyine niyo mpamvu ushobora no kumuzana n'undi munyamahanga akongera agahita akora cyane akamurusha. Undi mu Banyarwanda ni Nshimiyimana Fabrice. Uriya mwana byo ni uwo kudevelopa. Afatwa nk'umwana wa Rayon Sports. Ntibamurekura. We ntabwo bamurekura. Uriya bagomba kumugumana bakamudevelopa. Buriya umukinnyi muto, buriya kirazira gupfa kurekura umukinnyi muto iyo ubona ko afite potential yo gukina. Cyane. Iyo ari muto uba ugomba kumugumana byanze bikunze. Simwe twahoze tuvuga ku munsi w'ejo, tuvuga ngo Obiange ntabwo ari umukinnyi wo kurekura. Ndavuga uriya mudefanseri, bitewe n'uko akiri muto, 18, waba umurekura ajyahe? Cyane. Kandi abasha kubanza mu kibuga. Undi. Aha. Wababwiye ko bamureka se zikarangira. Richard. Richard se azajya hanze ra? Richard biravuga ko ya kipe azajyamo hanze. Nabo bategere, ntabwo baraconfirminga niba azagenda. Ajya Richard nawe arimo muno muri ya. Abo ngabo hakazamo n'umuzamu w'umunyarwanda witwa Patrick, kuko bafite ikikango ko Kwizera ashobora kugenda anytime. Barabizi. Azaguma n'umunyarwanda. Ariko bamushakira umurusha. Hanyuma uwo bita Azizi Basane ari muri ba bandi bari kumugereka. Waba azongera. Wa wundi wakongerwa cyangwa ntiyongere. Ntiyongere. Basane bishobora kugorana. Urumva ni ba bandi bakongerwa cyangwa ntibongerwe. Harya ubundi Basane muri ya lisite ya Jeru utarimo? Inde? Basane. Yari arimo. Yari arimo. Kanze ndaje ndebe muri ya lisite ya Jeru. Yari arimo. Ba bandi 10 bashobora gusigarana. Abazagenda: Bienvenu Joachim Vininyi. Aragenda. Yannick Bangara. Aragenda. Fisto. Nawe ni uko. Fisto nakina muri Rayon Sport, baravuga bati twakwemera tukazana undi munyarwanda muri za Marine cyangwa se za Kiyovu. No muri Rutsiro bamubona. No muri Rutsiro bamubona umurusha. Ah, nawe ni uko nguko. Ah, Yves aracyafite amasezerano. Aracyafite, hasi y'imyaka Yves Habimana si imyaka We we nta yasinyiwe kibazo. Barahari. Aba ngaba no Fall Ngagne rero. Kuri Fall Ngagne. Fall Ngagne bari kwikanga ko afite imvune. Buriya we aragenda. Ari guhisha. Aragenda Fall Ngagne. Kandi Fall Ngagne atari yakirana ya mvune ya mvune. Ya mvune Urabona biragaragara ko njye ko amakuru nakuye ku muntu hafi ya Haringingo. Fall Ngagne bazagenda. Urabona uko Fall Ngagne ngo bamuzanye atarakira neza, none ngo byatangiye no kongera kumutoneka, none asigaye agenda atonekana none mu yari Ese mu ntujya kibuga. ubona ko agenda acumbagira? Ubwo rero ubwo urumva bishobora no kongera gufata undi mwaka wo kongera kwivuza. Oya, rikaba Fall Ngagne ari aragenda. imikino. Fall Ngagne aragenda, Fall Ngagne aragenda. Ni abo ngabo. Hanyuma tuzatangira saison irangiye kubona bari gusimburana mu biro bya Rayon Sport. Oya, Fall we ntabwo Fall we biragoye. Sofa. None se Abedi bimeze bite? Hari abakinnyi muri Rayon Sport ikwiye kureka. Abedi ni ba bandi navuze ko ari ibyiciro bitatu. Wa wundi bazategereza, kuko Abedi ari muzima arakina pe, nta n'umuntu umurusha umupira muri Rayon Sport, ariko si yo consistent, ntabwo azakina imikino 10 tukamura saison yose, ko hari n'ibintu bamukekagaho kuvuga ngo Abedi akina match ashaka. Ushobora kuvuga ngo ashobora kuvuga ngo njye sindakina na Gicumbi imeze nabi, wajya kubona ukabona mu Magaju ameze neza. None Mu Magaju. Oya, ngo iyo derby yegereje ahita aboneka. Derby yegereje aba ameze neza nk'ubu ngubu. Abedi nk'ubu derby. Ari full fit. Pabo Azizi ntabwo ari mu bakinnyi bazongera, kuko muri ba bandi 10 ba Jeruti bo mu Ari ku mugereka. Ko ntamubonamo. Mu makosa akomeye Rayon Sport yakora. Ntabwo mubona abakinnyi muri ba bakinnyi ba Jeruti. ba Jeruti bazahasigara. Mu makosa Rayon Sport yakora, ubundi hari abakinnyi batagikina muri Rayon Sport dodo, ubu Fall Ngagne. N'ibihe Rayon Sport igiye Yego, kujyamo. Yego, yatanze ibyishimo ku bari mu gihe yari ahari, sibyo? Ntabwo byaranze, ntabwo bavuga ngo buriya mu kazi bamwe ngo twabanye neza, nyamara uyu muntu ngo iki gihe ariko ntagifite ubushobozi bwo kuguhereza nk'ibyo yaguhaga, sibyo? Uwo bita Aziz Basane wapi, abo bose Bangara, uwo bita Vininyi Ben Aziz Dao, aho ni kuba uyu mwana witwa Fabrice agomba kumwongerera amasezerano vuba na bwangaho. We ni muto cyane. Hari n'umuhanga, uramutse umuhaye umwanya agakina. Yakina. Iyo bamuhaye umwanya arakina ariko. Urumva. Harya twamuvuzemo mu ntuza? Fabrice twamuvuze. Chimanga ntabwo twamuvuze. Chimanga azongerwa. Azongerwa. Ariko nawe ngo saison irangiye nibwo azababwira. Chimanga. Nawe gushaka indi kipe se? Oya. Oya. Chimanga Da. Chimanga. Ntabwo ari ugushaka indi kipe. Nyine urumva nka Chimanga imibare, reba. bariya abantu baba Oya. batekereza ko Chimanga. Icyo leta yakora ni ukujya kuri rashi. Bamuguze urusenda, sibyo? Bakimara kumugura urusenda, barabizi ko uyu mukinnyi ari gusoza amasezerano. Chimanga ari abakinnyi bareponze muri Rayon bashaka kumwongera, azabaca menshi, azabaca menshi, we yabaca menshi nyine. Azabahenda nyine. Akari mu bakinnyi batari bafite ama ekipe nawe. Ni recrutement yahawe, ntigeze agira. Ntabwo yaguze. Yahawe amafaranga ya isirasi. Urumva Chimanga, urumva nawe afite umu agent, ngira ngo aba muri. Niba Tanzania, niba muri Congo. Imagine tuba muri Congo. Umu agent ushinzwe uriya mucimanga ntabwo. Umu agent we ni umwe na Bruno Ferry. Ni umwe na ba Bruno Ferry, sinzi ko yitwa. No, aba muri Angola. Aba muri Angola. Ni uwo muri Angola. Okay, ni ukuvuga ngo umu agent we niwe ugomba kuganira nawe, ntabwo ari Chimanga. Kandi umu agent we ngo aragoye cyane. Azabahenda buriya. Azabahenda saison nirangira, kuko hari mu bakinnyi bareponze muri Rayon. Cyane. Reka tuzategereze turebe niba babasinyisha. Gusa shagiye mbona ari abakinnyi ku mwana n'abarasa badakwiye kuba bari mu mwambaro wa Rayon. Barimo benshi. None se nk'uwambwira ngo nka Ishimwe Fiston arakora iki muri Rayon? Kimwe, Fiston ari gukora. Eh? Ben Aziz Dawe. Ari gukora iki? Vininyo ari gukora iki? Bangara ari gukora iki? Hari abakinnyi rero ukibaza aba bahungu. Na Yves ari gukora iki? Yves Habimana baracyafite konti. Turi kuvuga aba ngaba barangije. Hari n'abakwiye gutizwa cyangwa bakagurishwa mu yandi makipe bakiri bato, kubera ko bigaragara ko niyo bamara imyaka 10 bataba abakinnyi Rayon Sport yakeneye. Iyi saison nirangira. Umuzamu Yves Iyi Mugisha. Saison nirangira, uwo bita Adamu arasubira mu nzu, aricyura nk'uko Marcelo yicyuye. Intizanyo. Ari irarangiye. ikibazo iwabo. Sinibuka harya yaraseje amasezerano kwa kundi bari varido bayaseshe. Ni n'umuntu ubimbwiye unyandikiye aha ngaha, arambwira ati: Ari icyurage iwabo bareba. Ahubwo dodo Kiyovu murakira gute kasa zandani? Kandi Kiyovu nayo dufite abakinnyi Hari bari gusohoka. umugabo Uwo bita Kasambungo. Hari umugabo wambwiye. Ndababwiza ukuri yuko dushobora iki cyumweru. David nabamwemeye. Aho nanjye Kasambungo yari Hari deal. Iyo proposal, urumva yabivuze nka Zandani, ariko njyewe ni umuntu wabimpayeho nka Ngo numvaga Gatera. Nka proposal. Nta bya Gatera. Reka, nta Gatera. Ahubwo Yewe, bakimara kuvuga ngo Gatera. Uri kumva? Gatera bamuzana gutwara Umuntu ibikombe. Yambaye proposal, arambwira ati: "Se buriya Kasa ntiyaza akabafasha?" Hariri. Tukareba ko iyi saison yagenda neza. Afasha Hariri cyangwa Hariri afasha Kasa? Urabyumva neza? Bivuze ko Hariri ari we uyifite. Ni Hariri ufasha Ibyo Kasa. bintu bibaho. Hariri ko ari we Urabyumva uyifite. neza? Oya, Hariri yafasha Kasa. Urabyumva kubera ko Kuko Kiyovu nta mutoza mukuru. Reka tuze kubigarukaho kuko hari ntuza. Oya, ni ukuvuga ngo izandani mpawe. Urabyumva? Kuko Kasa ibiganiro bigeze kure cyane. Kasambungo Andre. Ati biri like yuko ku rwego rwo kuba Kasa yatangira akazi vuba cyangwa na saison itaha. Oya, Bikoza. ngo ashaka no gusoza iyi saison ari muri Kiyovu. Urumva? Kandi Ahangaha uwo bita Davide mujya mumwita ngo ba ntuza ngo ba Ni Perez. Eh? Ni Perez. Ngo ba Perez n'ibiki byose. Umwirabura. Ni njye wabimwise cyane. Nibwo wahita umenya ko ari Perez. Oya. Nabonye.